gutakaza umukino birababaza kandi koko turanababaye ariko mu bigendanye nibyo twe twasabye abakinnyi ntago babyujije na kwijana ariko kuri 90 rwose ndabashimira ntako batagize uretse ikosa wenda ryabaye minota ya mbere kandi baje kurikosora bira twe twabiganiriye ko nta mahirwe bagomba guhereza bari abakinnyi hagati yo gukina yo gutera mu izamu ni inshuro imwe bateye mu izamu babonye insinzi nta kundi no mupira nyine ubwo turi yakira game plan na yanyu ari iyihe mwari mwapanze gukina gute kugira ngo mubone amanota atatu uyu munsi twe twakinye system ya 4-3-3 ariko harimo ko tugomba kunetralize mediane ya Kiyovu kandi twabigezeho ikindi cyashobokaga nuko twagomba gukoresha abataka babiri ariko kigaragara nuko twatangiye match turi hejuru ya Kiyovu ndetse dusoje turi hejuru ya Kiyovu na mahirwe make ya rero nabivuga ko ariko bigendanye n'imikinire bigendanye no kubona mahirwe kose twari hejuru ya Kiyovu ni ikipe ya Musanze mbere y'uyu mukino byavugaga ko umutoza mukuru ashobora kuba yahagaritswe uyu munsi twamubonye kuri touchline tusobanure muri rusange byagenze bite umutoza w'ikipe ya Musanze abanye gute n'ubuyobozi bwa ekipe umutoza wa Musanze nkuko mwabibonye kuri touchline ni umutoza wa Musanze koko ariko bigendanye na nibiganira ashobora kuba yaragiranye na komite yabaye inactive uyu munsi nubwo yarari kuri bench ariko nta gitekerezo nta kintu yagombaga gutanga ibyo rero biragendana na karakteri z'umuntu ku giti cye ariko wenda ibigendanye no guhagarikwa bigendanye n'umukino twagomba gukina ntabyo icyariho nuko we hari ibyo komite yamubwiye yabyubahiriza ahubwo we asaba ko yagenda kwicara hari kuri bench umuntu nka coach mukuru ariko uri inactive so nibyo byabaye rero niyo mpamvu yicaye hariya na match ikarinda irangira yarangira tugataha ubwo no gutegereza the next nyuma y'uyu mukino ikiri bukurikira